nabitangiye sinema one nkina maskechi na mateatre nkabona abantu babikunza ariko babibwira mu rugo bikaba intambara ati aho kwiguri gukina mbere najya mvuga ati ngo ngeze ku rwego rwo kudasaba itike mu rugo ariko ubu ngubu urwego rugezeho no kubabwira ati nkeneye kugura wenda nka stand mfitaya munyongereraye urumva ko noneho urwego rukurikira nukuvuga ati nukwimuka mu rugo byabanje no kungoraho mbere uko najyaga mpura n'abahungu bakambwira amagambo meza ariko nabyo byaramfashije byatumye nanjye mbigiraho igihe nzakenera gutereta nzakoresha yabanteretesha agatekerezo nungutse rusho ntuzaririmbe kwirinda malaria gusa uzarimbe mu ya ndwara yitwa amavide 19 ariko ubwo waba bitekaga ntabwo ari amavide 19 ko numva bavuga se reka da ni coronavirus yesu cyangwa covid 19 niryo zina bayihaye covid 19 ntabwo nukansebye rwose reka nukansebye nawe Okay. Bueno, ngiye kubasuza ngiye kwaramutsa mwaka mushya abanyarwanda abanyarwanda kazi. Uyu munsi rero nahuye n'umunyarwenya ukomeye hano mu Rwanda yitwa Ravaneri. Numwe mu banyarwenya bakomeye cyane bakundwa n'abatari bacye. Aravumeze gute? Meze fresh guys. Ah, reka mere ku mazina yawe rero. Rava yavuye kuri ya modoka. Oya. Oya Rava ni Ravaneri, ni izina rifatanye. Risobanura ibintu itsinda ry'ibintu byiza iryo ryawe ni iryanjye Ravaneri rirafata cyane ari nzi ko ari Ravaneri ukwaye oya iryo ni ryo kuri YouTube hanyuma rero umeze neza umwaka utangiranye form kabisa uyu mwaka ni danje mukanyura tuganiriza byinshi impamvu rero nifuje ko tuganira ni nebyiri cha kureba art and ubuhanzi ku mwana ukiri muto cyase ku mujene ukiri muto ya burashoboka ko bushobora kubukora kana kwa kaniga akanaba mu bundi buzima reka mere ku icyo ngicyo amakuru mfite uri kwi ndimo ndiga muri Ines Ruhengeri muambere nuvuga ngo watangiye ibintu bya art uri muri secondaire nabitangiye senior 1 nkina maskechi na mateatre nkabona abantu babikunza ariko babibwira mu rugo bikaba intambara ati aho kwiguri gukina ariko nkabasobanura ko mbikora nyine mu bihe bya nyine igihe cyacyo uyu munsi ugeze muri kaminuza rero watangiye kumva ryari ko bishobora kuba umwuga ndetse ukanagutunga umunsi mpura na Clapton niwe wabimbwiye ati ibi bintu byagutunga dore nanjye birantunze nuko shyiramo akabaraga byari mu kwa kane oya ni nko mu kwa gatanu ko ndumva ari bwo baturekuye tuva muri covid ya uhuye na Clapton ati rava ibi bintu byagutunga ntubikinire niko yambwiye nanyije nayo ndabyumva gusa nyine nanye ntangiye kubona ko atambeshye ubu ngubu urumwe mu bantu bazwi cyane ku ma video ya TikTok rero TikTok wayimenye ryari watangiye kuyikoresha ryari TikTok nayimenye mu kwa gatatu tukijya muri lockdown naravuze ati se ibintu nakinaga bambwira ngo ni byiza nkaba ntarirebe urabona maskechi ntabwo bafata kamera cyangwa nako ntabwo bafata video hanyuma nanjye ndavuga ati none reka none nifate ndebe ko ibyo bintu mbishoboye nkora rimwe nkora kabiri kugeza igihe nahuriye na Clapton niwe wambwiye ati ibi bintu urabishoboye koko nkumva ko ndabishoboye abandi bari basanzwe babimbwira nkumva nyine ntacyahindutse ariko tugihura numva ko ari ibintu byasaba kabisa ukinnye ufashe TikTok ya mbere uyishyize kuri social media ya kabiri iba mu popular zigenda za mu popular njye nagendaga mbibona ku ma social media abantu baduhererekanya ukibibona wowe bwa mbere ko byabaye popular byari bimeze bite numvaga ari ibintu bidasanzwe kuko bwa mbere nyishyiraho ya mbere mama yarambwiye ati ibyo bintu nizere ko bitagiye hanze kuko bishobora kuba bigiye kugaragaza ko ufite ikibazo namwe ati ntabwo byagenze mubeshya mbizi neza ko n'ubundi atari bubone kuri TikTok ariko numvaga ariho nanjye bizaguma ko icyo gihe ntabwo yari yakamenyekana nyishyiraho iya mbere kugeza ku ya 46 ubundi niyo video yanjye ya mbere abantu bakunze yari amavide 19 ya kankwanze niyo abantu benshi bakunze ubwo nyine bigenda gutyo kubisaba amavide 19 icyo gihe kankwanze avuga ikirava niba ubyibuka
icyo gihe yarimo avuga ngo covid 19 ngo bayita amavid 19 noneho bikubitiranira yuko twari turi muri icyo gihe abantu nyine barayikunda kuva umunsi noneho ndumva ari nayo Clapton yabonye atangira kumfasha nawe tubwo mbonye ubufasha nanjye ngiye gukora cyane mu rugo rwawe watangiye umbwira ko batabyumvaga babonye amavid 19 byabyakiriye gute bo babonye ubwa mbere babonye yazengurutse ahantu henshi nyine barabyaye n'abantu nyine bavuga ati icyabaye nyine cyabaye ubwo kabaye nyine bumva ariko bakumva ari ibintu bizagarukira hafi ariko ubu ngubu wenda hamwe no gusenga nyine ndabona bimaze kugira ahantu heza cyane hanyuma rero Clapton aragufashe utangiye noneho gukora sketch ndaho utangiye gukora ziri filime utangiye gukora utuntu twiza amafaranga nayo arimo arinjira araza mbere najya mvuga ati ngo ngeze ku rwego rwo kudasaba itike mu rugo ariko ubu ngubu urwego rugezeho ni ukubabwira ati nkeneye kugura wenda nka stand mfite aya munyongereraye urumva ko noneho urwego rukurikira ni ukuvuga ati ni ukwimuka mu rugo bitangiye kuza bigeze ku rwego rwiza rwo gushima Imana amafaranga ava hehe TikTok irishyura oya TikTok ntabwo inyishyura hamwe no urumva ntago wakorana na Clapton ngo utamara amasa nyine cyane cyane naho ngaho nyakura ndumva ari aho ngaho Clapton arakana kugenera nyine buri kwezi buri kwezi cyangwa nuko tumaze gukora akavuga ati kira agafanta kandi agafanta kaba gatubutse ari kazi bitanga icyizere rero ko bishoboka ko ari umwuga ushobora gutunga umuntu bitanga icyizere ikintu cyose washyizeho umutima ntubura n'abandi baguhamagara ati ngwino ukine amateatre yo kuri radiyo nayo njya nkora nkatera y'ikiraka bigacamo neza ubihuza gute rero no kwiga uri muri iki yajya mubwiye kuri kwiga ndi kwiga biotechnology. Biotechnology ni isomo naryo ritoroha. Ubihuza gute no kwiga biotechnology? Buriya rero icya mbere ndabanza nkiga. Ndabanza nkiga kuko n'ubundi urumva kwiga nibyo bya mbere. Biriya biza nko ku mwanya wa kabiri mu gihe wenda cyo kuruhuka kuko ntabwo niga kugeza saa sita z'ijoro. Mu gihe cyo kuruhuka nkora TikTok. Ndumva ari ni uko nguko mbikora. Hari akantu utagenda rero ntakubajije hari igihe ugira gutyo ugakubitamo agatenge ugahita uba umukobwa iriya videwo nawe uyirebye cyase n'inshuti zawe ntibajya bagira ngo wahindutse umukobwa byabanje no kungoraho mbere uko najyaga mpura n'abahungu bakambwira amagambo meza ariko nabyo byaramfashije byatumye nanjye mbigiraho igihe nzakenera gutereta nzakoresha yo banteriteshaga hari igihe wahoraga n'abahungu bazi ko ndi umukobwa nyuma rero aho ntangiye kujya mu itangazamakuru mbisobanura bakajya bancikaho gake gake ndumva si ikibazo ureka mpita mfatira ku iki kindi nacyo ndakizaho hari nk'umuhungu waguterese byo yaraguhamye nyine amagambo bagitangira nako nta nubwo yari umwe bagitangira byari nyine bahise babimenya ko ndi umuhungu kuko hari igihe navangagamo nkakora n'izindi nambaye nkabona ariko uyu muntu ni umuhungu ni umukobwa bakagenda bacika intege gake inshuti zawe zo rero zibyakira gute iyo babonye wigize umukobwa cyangwa se no mu rugo babyakira gute mu rugo ho nyine barabyakiriye kuko n'ubundi nkora bicaye aho ngaho icyumba cyose nkeneye ndababwira ati musohoke cyangwa wenda nkakoreramo iyo hari umwanya mu rugo barabyakiriye ahubwo inshuti zo zari zisanzwe zizi ko nkora ibintu by'amasketchi kumbona mu gitenge bavuga ati noneho kabaye bakamase noneho usigaye utuye indera ugiye gusara birangire nyine bakumva ko ari ibyo ngibyo ariko ubu ngubu ntabwo bakibona mu buryo bwo gusara babibona mu buryo bw'akazi mu buryo bw'akazi impano rero ni ikintu umuntu ashobora no gukopera ku bandi cyangwa se ni ikintu ushobora kuba warabonye kundi hari umuntu wakwenspiye ku buryo uvuga uti nanjye nshaka kujya muri biriya bintu mbere urumva mu buryo bwo kwambara igitenge njya kwambara igitenge muri Nigeria niho nakuye inspiration kuko hariyo umuntu bita Sam Spedis nibuka neza
aracyambara agakora comedy nubwo atari hatuye ariko ni hiwabo muri Nigeria nkabona ni ibintu byiza kandi nkabona atari ibintu bikomeye ku buryo nge byananira kandi naye nsanzwe ngikoresha ndavuga ati none reka nkore cyane ndebe ko nazagera nkahe hanyuma gukora bino bintu nko mu Rwanda hari abantu benshi bakwigiraho cyane cyane wenda na boss ariko nawe mwita boss mwita tonto Crapton ngura iyo ufashe boss ukamwita kazina keza n'umushahara uzari mwiza barakoma ari uko nabigenza yo namwise tonto bimugereho ababyo ari mu bantu bakwinspiring cyane kuko yabishyizemo imbaraga ajya abimbwira cyane ati bino bintu nabyinjiye n'amafaranga abamo ariko ari mu batumye bijyamo amafaranga urumva kuba Imana yaramukoreyemo akaducira inzira hakazamo amafaranga ntabwo natwe twacika intege apari yo kwiga rero ubu ngubu uri umunyarwenya wabigize umwuga birimo birasa hafi ubona bitagoranye kuko urumva gusetsa ntago ari akazi koroshye cyane ntabwo bigoranye kuko hari n'abanyeshuri twigana bakina basket kuba rero bakina basket naye niko nkora comedy kuko nk'ejo ubundi maze gushyiraho nayirangije ndi gututubikana kubera kwirukanka urumva ni sport ni ibintu ufata nka sport ni ibintu ufata nk'umwanya wo kuruka kuko yo mbirimo mbijyana mu mutima wanjye wose nkumva ko ari ikintu ndimo najya kwiga nkajyana imitima yanjye yose good nizi mbogamizi ukunda guhura nazo rawo imbogamizi ari gihe bingora nkiyo ndi gukora ugasanga wenda nka telefone iranzimanye kuri TikTok kuri iyo telefone kuzimanye ntago byisaving ubwo rongera ugatangira iyo mbogamizi niyo ndi guhura nayo cyane ariko mu minsi mike yabera byakemutse birakemuka gute ndanukubwira mu rugo ngo mfite aya munyenge ni rwo rwego magara kuri telefone nicyo kintu nyine cyo kuvuga urumva iyo uri gukora igikoresho cyawe kigenda gisaza gikura ubwo rero iki ngiki kimaze gukura ndimo ndatekereza ku yindi nini itarapfa gusaza vuba aha ngaha ubwo nyine ni telefone ubwo urabwira mu rugo uti mu nkomereho nta kundi ngeze aha ni gutya ariko iyo stage irakomeye ndabiza ari urubyiruko rutari rwayigeraho niyo mpamvu ntabwo bamfite bwo kuyivuga rwose good ni sawa cyane hari